ntabwo kugiye nta kintu ngiye ako moto urumbwira buri munsi ntarabona uparika no mu gipangu ni moto nyabati nabwirwa n'iki sikari zawo ubwire n'iki kari zanye ngansigira oya inzoko nakizana narazihaze ndikora rufunguzo rw'icyumba se sigira amafaranga yago ngiye kuyazana ugiye kuyazana se ugushyize amazi amazi sige nashireho wampaye iki buri munsi ngushyira amazi akarinda kama amazi gutogusa inyama nagara amazi oya babarira ibyo ntago chaka kubyumva ndago chaka kubyumva nabyo nshaka kubyumva n'uzumva ibyanyu bidashaka kubyumva akusi mugabo wanje simugabo wanje udahaha ubundi wori ni mugabo nyabaki hanyuma ubyutse ngihe byutse najye ukazi yese ubundi akazi ki kwirwa umwe moto yihese ngiye kwifata ku kazi nase ubundi utana gute kaske moto ntara ara moto yabandi yo maze kuvisa n'amato gatana kona cyane kaske kandi ubona oya nakushiri nakugira ngo arikora shiri mereza ariko amafaranga yo kuzana amafaranga kuzana se yanza gute najye oya ibyo bintu gye maze no kubihanga oka cyane kona kisigana no ngende nica binze kwisita oya mama amafaranga ariko gye ubundi ako shero ubundi uziko giye kukwigaho sigana na phone yanjye ese ubwo ngo nani isone bugiye phone wese sigana na phone yanjye kuzana amafaranga nabwo nase ubwo uhuye n'abakira bishira kuri telefone sunde ndabwirwa n'iki kufita akazi kandi ngiye kuko niko nasundu amafaranga ngiye kudurinjanya kasho ngira kona ke taza kuza amafaranga unyizera ari kwizera se unyizera kanga se kona gukoye kwanya kunyizera kanya ngo tangiye kubona ko nyizera nange mbana naribeshye sawa shije yime mama yimenje kuzana inyama ariko naje ugira ubwenge cyangwa ubwenge uko nyizana inyama inyama kanga usanzwe umpa iri nyama wowe ubundi bwo ngiye kuzizana abonya akazi kuva waba kuva wanshyira mu rugo rwawe ngiye gutwara umukire mu nama ajya wumva ngiye kuzana inyama ariko ngiye na urugo rwarutwa nagize ako muyobo ubu tutashwa no kuko umugabo to kugabura abari umugabo wawe hasi impamvu atagugabura ni iyihe ibaze ko umaze iminsi itatu ntarashyira ikiryo mu kanwa na mukanu natetse iyo avuye hano agenda yimaze aseko ndi busa neza nk'umuntu ubutishwe n'inzara mbabara no subya ngo magara haramvuze induru nyine mbari wowe ndi bubibwira mu yobozi ariko ubundi wabyoroshye urakugira inama yo kuba wabyoroshya ibibazo bikanarangira burundu gute se nyine akugira inzara zagutse akugira inzara zagucine zagutsinde kwa rukara barukararana ni ngiye mbara nange nkeneye inama rukararana ni bya buri munsi noneho ibaze ko noneho atahana kasike ntabona moto hano ushaka moto cyangwa ushaka amafaranga nshaka amafaranga nose yarayampa amafaranga azayazana cyangwa se dufata intuza ngushake upapuro tubasezeranye mutandukane bitu namunaniro mukwepe mfa mu yobuzi nawe hanyuma tumve mu rugo nsenye none ngiye naje gusenya mu yobako nawe wagiye ese ko rukara wumva ntacyamaze urumva akwiye gukomeza ku mugabo wawe oya ku mugabo wanje n'icyo kintu twagutoreye ugomba kudukemura ibibazo ngiye nawe dufitanye akazana amafaranga akajya hahira urugo rwe nk'umugabo mu rugo rwe warese tugashaka undi ufite ubushobozi ahubwo umugabo se se urabona atari byo bikenewe nase nkava mu rugo kwa rukara se ntuzava mu rugo kwa rukara ujye mu rundi rugo rukara rero nawe rukara ntabwo byapfa gukunda muyobo ya winshuka nyemurira ibibazo byanjye muyobo ni ikibazo cy'inzara gusa ngiye mfite ikibazo cy'inzara rukara ntabwo anyitaho cyonyine na byose ibyose nibikize oya gibisobanura neza nukana muteza urubuga gibisobanura nago yuzuza inshingano zo mu buriri bavanga mu muryama muteranya imigongo cyane rwose ukara numugabo mu bandi nyine umubona hari ariko yageze iwanje mu nzu nta mugabo urimo umubeshyira sumu nase ubwo ndamubeshyira kugira ngo bigende bite ndamubeshyira umugabo ku wundi bibaho ariko wasanga baramuhumanyije akaba ari byo bamubore wabona ahubwo yirwa mu bandi bagore yagera iwanjye akuza inshingano bikamunanira akaza yonaniwe se none se ubwo atananirwa ni gute umugabo adashaka guhindukiza ariko motiravura niko nyine numva bavuga muyobo babaririze cyose ntabwo ngenzi ishaka nshaka umugabo wanjye rukara nka kera ajya kuntera inda njyewe gutenda beza tu afite imbaraga cyane asanga ari wowe usigaye uteka nabi neka nase neka ibyo atampaye umuntu w'umugabo aritora guhera kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kugeza ku cyumweru ambwira ngo ninshyireho amazi nkateka amazi akareba agakama isafuriya yabaye umukara kubera ko nta kintu kikijyamo umva nyine kugira inama yo kubigenza wowe wirakara
wirambirwa ntago nakifuza kusenya uretse ko nabigubazaga kugira ngo numve nyine wenda niba wishufuza kujya mu rundi rugo ngufashe mu gutandukana nawe ariko kuvuga ikunze rukara reka nkugira inama yuko ugiye kubigenza sibyo kubunda ari we mugore we wajye ucunga yasinziye ninjoro ukajya mu myenda yukamusakasa kokareko nta mafaranga afite hakomeye usuko utasi rukara eh rukara eh njye wikofi nyibona ruko ahagurutse avuye muri dushe nibwo mbo ni kofi iyo mutwese hari umugore utayikora none se nta mafaranga nese bayashyize he ntago mbizi banza ni kofi yajyana muri dushe ahubwo njye ura mugabo ntago nzuko nateye bwo umucunga yasinziriye ugahita ukora mu retsa ahubwo mbonye ikintu kimusinziriza rukara yaramana eh ntaguri yari umugabo ko se umugore mwiza nkawe ubundi rukara kuki amubabaza ngumbana sena urabizi ko ari mwiza ndabonana na byibagiye niba na niyo na one piece uzara yakwica rimwe kabiri muyo akomeye naga inzarira akwica ngo ubimenye asoko koko utabeshye urukara n'ukuntu nawe mbi ntago yakwicisha inzara erega buri umugabo agirwa no guhaha nawe ibyo turabizi twese turabagabo nange ndo umugabo nange nicyo cyankuye mu rugo ariko naje nje gusaka umugabo unyita umakeya utuma nsa neza reba ukuntu tsigayensa sigeye nogosha buri munsi kwera rukara nabonye amafaranga yo kujya gusuka ndarakogosha neza se mbabara muyobo nawe mbabarira se ndagufashe kira reka nkwereke rero kuri tujye kubigenza sibyo rukara biransaba kuza kumuhamagara nkamugira inama nk'umugabo kuko ibintu uvuga bishobora kuba ari ukuri ariko rero biragoye kubera ko nta bimenyetso afite bibigaragaza ese buri munsi muzajya mubona uzajya ubundi ko mbona nta n'impinduka ubundi nyine ikintu cyari kuba cyiza ariyo mpamvu nabikubwiraga wewe ari kujya ucunga yasinziriye ukamusa kukareba no mu gutwi ukanamwasa mu rukara mu kanwa ko yaba atabishyize munsi y'ururimi buri umuntu arijya guhisha akaba yagusha no mu gutwi imyenda ye si wowe yifurase cyangwa arayifurira uriya mugabo ureba no mu nkweto gyuvanamo n'amasogisi yarebe wasanga ariho yabika kuko none se ubwo wambwira ko amafaranga akora yashyira he ahubwo arayatahana nuko wenda ushobora kuba utamusatse ngo ugiye kureba ese muyo urura mugabo wanjye afite akazi koko ese ntafite moto ntatwara moto yemba mbona rukumbeshya ni wowe ese ntajya dutwara se yakubeshya gute se nge ntigeze ntajya ntwara ntabwo mwizera ntabwo mwizera cyangwa uzakamushakira se ubundi se ntiwambwira hariya ko ufite akazi wowe akahe kazi se uzana n'amafaranga ukorera akahe kazi ko rukara kankwemo ibyumweru bibaye bibiri ariko rero na mwiza mwiza se mbabara rwose mwiza neza na urasa neza ese nari mba musanga icucu ko ni mwiza iga mwakiye muramvuga nini mwese si umuyobozi si umuzi umuyobozi yakinjira wanjye gute asanga muryamye mwambaye ubusa wanjye baryamye mutaryama ubwo ni akuruka wanjye ni kuburira ndetse witonde witonde hano gusa kandi wanjye bunatuma imbaga rwo bimwiza kurenza iyi wanjye gute uri mu cyumba ese hano mu cyumba usimo cyumutse usanga twambaye ubusa se Ese myenda yambaye ntakureba. Ese sheri wajyure. Oya tuza bigenze gake. Ngiye nirwe mvunika ntwara abagenzi pakira pakira. Nza ari ibiri burare by'inyama mbigeza no cyangwa uryamanye n'undi mugabo. Usa usanga turyamye. Mutaryamye. None wari muri gukora iki? Eh? Akoruka wajyure. Wambaye ikariso nakureba. Akoruka wajyure ko kuvuga ibintu udahagaze. Agusunga ujyamba. Niba niyo cyangwa nabo bakaba turi sushyira. Mwe sinakubwiye. Reba nk'ibi nabahinda. Angani hani ku gipango cyanjye hani muri salon sanze mwicaye. Ariko nayo ntugafuka. Hani wo twakira abashyitsi. Niho se ngiye ko yarambwiye ngo je yamamagaye kubagaho ambwira ngo agiye kumbwira ibazo by'ubwo rwanyu duhagarara hano niba yangaga ko wenda abantu bo hanze batatwumva urangije uhitamo kuzamba amapinjama uje kumva ikibazo kirimo n'ese ubipinjama imuyobozi yambaye niyo kote sawa ryambara ukagenda ariko ako yabyiwe n'uko uko bora bimeze buri kumva narabivuze ndabanga ngiye kabana gahabwa ivu n'uburoze gahambiye ibyamanye n'undi mugabo maze kubyuka none nge mbahereza ibyo mujya kurya Ndagenda umutekereza mu ryama nyose mu mutekereza. Ni twaryamanye he? Mutaryamana. Nese ubusanzwe turyamye. Ceceka. No se shiri hujya guhamagara. Barira. Kaye kugazu. Nza ino ryi n'insenda hano mu rugo. Ino ryi se kandi tumwambye mushira amazi. Ino nyama ngiye kuzigarura. Ceceka. Kandi ngiye mushira amazi. Bora mara kuryama n'undi mugongo nze kuba imbaraga. Turyamanye. Yesu ako ruka zagiye. Nza kugenda iki? Kara noneho. Akuruka. Ruka waje. Ibyo byiyore. Urazigabuye urugo ndusutse makakanye tsukanye n'izi nyama genda akanyunza ni valise imwe n'izi nyama ngende ujya hehese musigaye n'umugabo aguteye inda wantende asinde kugaba mu mujyamane ndiye bini nageze ngaruka ninjire mu rugo gusa umwana akari ako rukara si ako ruka wagiye ureka ibyo izo ngeso ndeke iki ndeke iki musaza anga ni muri salon mwicaye se turi ku musozi sikwirebe ireko umwe rimwegeranye twageranye se wari utambaye gusa bwo niya gukora imyenda nawe utabizi iriho natano kufata ku ngufu ariko umwe rimuhagaze ngo nuko ari ku ngufu
tuzo umuntu w'umuyobozi yasaba. Hanyuma se uri umuyobozi hari mwari magaze ni hehe? Ni hehe? Aho se hano hanze? Hanze hehe? Muri koridori y'igikoni noneho. Oya ibyo bibigira impamvu. Koridori y'igikoni mihagazemo gute? We wifata ibazo by'ubwo rwawe. Oya oya oya. Kandi umuntu aza kuryama ntanabyuka mwaranze guyutuntu. Gutushaka kujya muri koridori y'igikoni. Ako akoruka wagi wagi. Oya byihore byihore. Byihore. Ari wambara pade nkureba. Ariko uyu mugabo uratinyutse mbere kare sakureba atari umugabo wawe. Ari nyanya yabibanga naze. Ariko umugabo wayimenya gute? Mwezi yose arayi. Wayimenya gute? Nayimenya gute? Mugihe utubahiriza n'ishingano z'uru. Namaze. Kufite sabaza kuzubahiriza ngashangura niwe nazubahiriza gute. Gusumeza gute? Yego kuri kure. Ariko nawe irengera. Kuri kure. Murarengera. Yihorere. Uyu mugore n'ese n'umusatsi yabaye muhondo. Nari mbizi. Nebe ukuntu umutwe wawe ugize. Nawe uvanya namba afite umusatsi w'umukara. Nawe ugira gutya ariko ubundi. Ubundi uri umugabo wanjye wuzuza izihe nshingano. Hanyuma se wuzuza wuzuza iziya kundyama inyuma ukararuga. Ni inyuma nyine hari ahandi se naryama sinabikubwiraga. Inshingano z'urugo arazubahiriza se. Zubahiriza ngo bigende bigenze ari nanone yata niryame. Nyine nawe nyumvira umugabo mbana nawe ngo mfite umugabo. Ni umugabo ntawe uhari. Abaje mu kwitwa. Ariko ubwo byo ni bikingi njye bari kubivugaho. Nawe urimo uravuga ngo ndi kurengera. Hanyuma se mbere uko ngiye hano mbere yuko mvano nari mbisika ngiye ari bubikore. Ibuka pfumuye amatwana wose. Umutandukanye zeye ni ndaye. Ngamwe nago ndi. Mwishyura nsokeye mu rugo nakwishyura. Nago ndi ndaye. Mwishyura nsuga ndivuga n'umugore wanjye. Ibibazo byanyu namwishyura se je namuguze. Eh mwugo mwumvikanye. Ngaye bazano nawe usiga bitagira umukobwa. Yene niba yaraje kugira ngo ambwire ibibazo by'urugo rwanyu. Biza kubinzanamo. Usigaremo. Ngani ngaho ni mwizimenyere byanyu. Ruka. Ruka. Muyobo. Yesu bune ndiri dukize. Sibe kurwana. Muyobo subureba. Nago byabura. Musibe kurwana. Nago byabura. Urugo nsize ngo Nago byabura. Azi ko nahita mpamagara abanyerondo bakagutwara. Bahamagaye nayo bagutwara. Sanzi wanje. Sanzi wanje umugore njambaye gusa rebo tunasige yambara. Yambara. Nago nimushatse yambara gutya yambara gitenye nk'abandi bagore. Uzi ko nabaye nk'umuntu wabyaye. Nyine bambaraga ibindi bitenye nyine kuko ari abagore. Nge se ndu umugore wawe. Wewe nago uri umugore. Wande se? Nago igwe ndyame inyuma wowe. Ni inyuma nyine. Nta kindi mpamaze. None urajya ngo wamare iki? Nta kindi nari ugenze nirwa. Sindo sinabikubwiye. Tagiye kukwibwirira. Nawe urimo urashaka impamvu aho zitari. Ariko gute nshobora gusaba umugore wanjye aryamanye n'undi mugabo. Ndaryamanye n'undi. Nese baryamanye. Biciye kwa ko yararyamanye n'undi mugabo ko nsanze. Wowe mugabo se ko nawe nahasanze. Nta mugabo nahasanze rega. Ngiye umasaye mbonyama ko te burura gapira ku mutuku. Ari ku buryo bari begeranye muri. Ku buryo ibintu uvuga rebo wagira ngo nibyo. Nibyo nyine rese sinzanze muri mu rugo rwanjye no mu gikari. Ari wotwe ni. Nse mu gikari niho hari ubu. Ari wotwe ni kamatura y'umwana cyangwa madame nyaye ubu. Ndamanya rakuri. Ibyo ngibyo nago bikureba. Hanyuma warangiza ukaza mu gasa. Arakuri se habaye iki? Habaye iki? Kadegende. Sawa giye. Kuko musiye kurwana. Duhure muje gushyingura. Ubiza mitiruka. Yumva mugo. Niumva mbaye nishinganishije. Ningira ikintu mba. Ninde mukamfoye n'uyu munsi. Umenye ko ari rukarunyishe. Kandi umenye ko nta kintu na kimwe gisaza. Nta nikikwegisaza na muri no rugo. Muzabigurisha bisubira iwacu. Uri ko nyumva muyo.